Nshuti bavandimwe kuri cya cyigisho cyacu cyo kurimba puissance sexuelle cyangwa se uburemba cyangwa se mu yandi magambo erectile dysfunction. Reka turebe igice cya kabiri donc chapitre ya mbere yo kuri no topic twabonye uburyo dusobanura izo ngorane uko umuntu abisobanura mu magambo make. Ubu rero tugiye kureba cause ni iki kibitera bituruka kuki muri rusange muri rusange ni iki kibitera. Reka tugerageze tubinyuremo muri makeya dufatanye kubyumva, hanyuma ubwo tugenda dusubiza bya bibazo byacu bitanu biradufasha kugenda dusobanukirwa icyo umuntu akwiriye gukora. Urabizi ko turi mu ntambara yo kurwanya ibibazo bitubangamiye nk'Abanyafurika. Mpora mvuga nti yewe mbona ko tudakwiriye gutegereza ko abazungu buri gihe aribo badukorera nka presentation nk'izi ngizi. Kuki tugomba gutegereza ko tugomba kubona ibyigisho bivuye mu Gifaransa, mu Cyongereza, mu Gishinwa? Kuki ababizi batabishyira mu ndimi twumva twese? Ubwo ndavuga mu rwego rw'abantu bumva ururimi ndi kuvuga, waba uri mu Rwanda, waba uri Burundi, waba uri mu karere k'ibiyaga bigaruka bumva runo rurimi, aho uri hose ku isi. Kuki tutakoresha indimi zacu ngo dusobanure ibyo tugomba gusobanura kandi tubishyire mu bikorwa tubyumve tubimenye? Rero iki kibazo kiri mu bibazo dukwiriye gushyiramo imbaraga, kuko kibangamiye sosiyete zacu, kibangamiye imiryango myinshi. Bon, ntabwo rero tujya mu byo dusubira inyuma mu byo twabonye, ahubwo tugomba kuba progressive tukareba tugenda tureba n'ibindi. Icyigisho rero cy'uyu munsi tugiye kureba cause cyangwa se impamvu zitera uburemba cyangwa se zitera kunanirwa gutera akabariro. Izo mpamvu ni izihe? Ese hari icyo umuntu abashobora kuzikoraho? Reka turebe rero impamvu imwe ku yindi. Impamvu bakunze kutubwira zikunze zizwi zakorewe ubushakashatsi zikemezwa, iya mbere iri kuri 90% ni ikibazo cy'imitsi. Imitsi rwose ni ukuvuga ngo aterosklerose ni bya bindi twabonye by'amavuta yipanga mu mitsi hanyuma imitsi ikangirika. Niba mushaka kumva impamvu imitsi hari isano bifitanye, murebe icyigisho kibanjirije iki ngiki. Impamvu zirumvikana ku buryo busobanutse, ntabwo twasubiramo icyigisho cyose. Ariko kugira ngo tubyumve neza twumve izi mpamvu ziragaragara muri za komplikasiyo twabonye cyangwa se ingaruka twabonye ku ndwara ya diyabete n'indwara ya hypertension, nk'uko tubisanga kuva ku cyiciro cya 30 kugeza ku cya 40. Iki ndumva ari icyiciro cya 42 tugeze ku. Hanyuma rero akaza problema endocrine ni imisemburo mu mubiri ifite ikibazo. Umugabo adafite testosterone, umusemburo w'umugabo udahagije, nyine ubwo urumva ko ikibazo kizaba cyavutse. Cyangwa se afite diabete, nk'uko twabivugaga nyine. Diabete, twibuke ko insuline ituruka muri pancreas. Waba utayifite cyangwa se ukaba utayifite idakoreshwa, ingorane bizabyara icyo bita complication, ingaruka zishobora kuzagira rero ingaruka nazo ubwazo kuri erectile dysfunction cyangwa se kugira uburemba, kunanirwa gutera akabariro mu rugo. Izindi mpamvu zikurikiyeho ni anatomi, uko umubiri uremye cyangwa se anomali, umuntu akavukana uburema. Ndetse umuntu avukanye uburema, ubugabo bwe bufite uburema bukomeye cyane, byumvikana ntabwo azashobora kuzuza inshingano ze. Probleme neurologique ni ukuvuga ngo imyakura. Iyo ukoze mu mazi ashyushye umenya ko ukoze mu mazi ashyushye, wakora mu mazi akonje ukamenya ko ukoze mu mazi akonje. Ibyo rero ni ukubera ko hari udutsi speciale twabugenewe dushinzwe kumva imyakura. Hari imyakura rero nayo igomba kugenda ikajya ku bugabo bw'umugabo nyine. Iyo myakura yararwaye ikangirika ikababara, ntabyumvikana ntashobora kugira ubugabo ngo buzamuke ntibikunze. Bakongeraho na diabete, kuko diabete ni kimwe mu bintu bikunze guteza kwangirika kw'iyo myakura. Imiti
imiti rero hari imiti myinshi ikunze gutangwa cyane cyane itanzwe nta bon, umuntu ugenda akigurira imiti uko yiboneye akayinywa atasuzumwe atarebwa icyo akwiriye kunywa n'iyo adakwiriye kunywa hari ibyo bita effet secondaire ingaruka z'imiti ntabwo burya dukwiriye kwirohamo imiti uko tubonye kose imiti igomba gutangwa kuri za indication wabanje gusuzumwa akaba rero n'impamvu bita psychogene impamvu zo mu bitekerezo aha twavuga wenda nka depression umuntu ufite depression se yagira ubushake gute impamvu psychogene abandi rero bakagenda babikarasa mu buryo butandukanye nk'uko dushaka kubireba turacyari kureba impamvu nyamukuru ubundi ubusanzwe impotence sexuelle cyangwa se erectile dysfunction cyangwa se uburembe ubwabyo ntabwo ari indwara ntabwo ari indwara ahubwo biza ari ikintu gikurikiye ikindi nk'uko twabirebaga muri slide ibanje twabonye nk'abantu mu Rwanda bafite ikibazo cya diyabete bakayirwara igihe kirekire itavuwe umuntu urwaye diyabete agasuzumwa bakabona ko ayifite akajya ku miti akayinywa neza cyangwa se niba ari udushinge yitera twa insuline akatera neza diyabete insuline isukari mu maraso igahora iri ku rugero normal icyo kibazo ntabwo kimureba ikibazo kiri kuri umwe wa wundi warwaye akaremba kugeza ubwo ya mitsi yangirika kugeza ubwo agera kuri complication aha rero tubyumve neza ntabwo umurwayi wese wa diyabete ari ugira iki kibazo oya ahubwo abenshi bativuje neza nibo bakunze kugira icyo kibazo cyangwa se bikaza ari nka side effect cyangwa se ibimenyetso biturutse ku kindi kibazo runaka twari turiho tureba the cause psychogene cyangwa se mu bitekerezo nkuko rero twabirebaga ababitangamo amagurupe harimo impamvu eshanu psychologique neurologique mu bitekerezo imyakura imiti imisemburo cyangwa se amaraso ariko tuzirikane kwize ebyiri neurologique imyakura n'imitsi physique bikunze kuba ari byo biteje ikibazo kurenza ibindi rero tugiye kuri cause physique ubwazo tukazishyira tukazikuramo twari tubonye ko izi za cause physique cause physique yabyo twaburaga vasculaire turebe vasculaire na neurologique biri kumwe impamvu nyamukuru ni diabete turareba ko mu bantu bagize ibyo bibazo physique diabete iza ku murongo wa mbere mu bantu ijana basanga 33 bagize icyo kibazo wareba abagize imitsi yangiritse wenda se kubera hypertension arterielle twabonye ko atherosclerose amavuta yandi agenda akinjira mu mitsi akayangiza 25% kimwe cya kane cy'abagize icyo kibazo usanga hari imitsi yangiritse cyangwa se niba umuntu yarabazwe akabagwa iminyakura cyangwa se igakomereka umuntu agize impanuka wenda tuvuge nk'urugero akavunika icyo bita urutirigongo ndabereka ahakurikiye nk'iki gishobora kwangirika k'urutirigongo ugasanga nk'abantu 8 bagize izo ngorane ni ukuvuga ngo bari kubara impamvu zose mu bantu ijana bakareba mu bantu ijana bose basanze 8% bishobora guturuka kuri za traumatisme cyangwa se impanuka imisemburo twavugaga yindi itandukanye na za diyabete twavugaga cyangwa se imiti twayibonye cyangwa se za droge abantu bakoresha amadroge multiple sclerosis abantu bagize indwara nyine yangiza uruhu ariko ntinasige ntisige imitsi ubwo rero wateranyije totari zose ukabona bigeze ku ijana izi ni impamvu zitandukanye turi kugenda tureba abandi rero bagakora ku buryo bazikarasi bakarafisi bashyira mu makarasi cyangwa mu magurupe impamvu rwose zishobora gutera iki kibazo ruva mu rwayi aguhingutseho bakoresha rero buno buryo kugira ngo umuntu atibagirwa uburyo umuntu atakoresha kugira ngo atibagirwa akatupenisi akavuga ati psychogene bya bindi byo mu bitekerezo imisemburo neurologique cyangwa se blood insufficiency ubwo ni ku maveso ku mitsi cyangwa se substances twabonaga imiti tukabona n'amadroga dushaka rero kubyibagirwa kwifashisha ino jambo kugira ngo uhore ubyibuka abantu bagera kuri 85% nuko twari turi kubibona ni cause organique physique twari tubona ku mitsi tubona n'imyakura ibi ni ukubisubira kugira ngo tubizirikane twe kubyibagirwa 10% ni mu bitekerezo depression bituruka mu mutwe mu bitekerezo umuntu afitemo imbere
ingorane yahuye nazo. Depression ni ikintu kibi cyane, kibi, ikigome. Hanyuma izindi mpamvu zitazwi abantu baba bagishakisha ni 5%. Urabona ko ari inyuzo nke cyane. Depression ni iki sereka tushyire mu Kinyarwanda? Ni indwara, ni nko kwiheba, indwara yo kwiheba, ukagira ibitekerezo bifite akababaro gakomeye cyane, ukomereka mu bitekerezo, ni kako nakabivuze. Bon, rero iyo bari kutwereka kuri za mpamvu twarebaga z'ama droge, tukareba n'imiti, tukareba n'imisemburo. Imisemburo imwe n'imwe, hari abantu bajye bakora amakosa yo kwitera imisemburo. Umuntu akaba turi imisemburo akitera kabisa nta mpamvu. Umugabo usanzwe ari umugabo akomeye, nta kibazo afite na kimwe. Uramutse ugiye ukifata umusemburo w'abagore ukawitera, ukawijomba rwose, byanze bikunze ikibazo kiratangira. Harimo rero n'indi miti abantu bajye bitera, ikaba yateza izo desordre mu mubiri w'umuntu, ikibazo kikaba kiravutse. Hakaba rero n'imiti itangwa kwa muganga, iyo rero itanzwe mu buryo butafite prescription, wabanje gusuzumwa ku mpamvu zidasobanutse, bishobora guteza icyo kibazo nazo. Rero byumvikane ko mu by'ukuri byakabaye byiza ko umuntu anirinda, ko arinda agera aho atangira gufata imiti. Uwafashe imiti aba asabwa kuyifata neza uko yayandikiwe, utaratangira gufata imiti utaragira ikibazo, agakora ku buryo tujya kuri mu buryo bwo kwirinda. Bon, hakaba rero n'imiti rero ikora kuri za ndwara zo mu bitekerezo twavugaga, zo kwiheba cyangwa se ubumuga bwo mu mutwe. Iyo miti nayo hari ifite ama effets secondaires, ingaruka umuntu aba atifuza ko umuntu agira igihe ari kuri iyo miti. Nuko rero iyo bari kuvuga resubstance twavugaga, abantu bakunda inzoga zangiza imitsi, yaba wine, za whisky, itabi, cyangwa se yama droge yandi, urumogi, za heroine, za kokayine, n'izindi zikaze cyane zikunze kuboneka mu bihugu, numva bitarakara cyane mu bihugu byacu bya Afurika, ariko biriko biraza. Niba nta gikozwe rero, karabaye mu minsi iri imbere, ntabwo bizatinda. Ugasanga rero urugingo rusanzwe rukomeye, rufite imitsi mizima nk'uko bari kwitwerekamo imbere, ibi bintu rero bikagenda bikarwangiza. Ubugabo bw'umugabo ugasanga burangiritse neza neza. Itabi ni rigome cyane, ntabwo ari ibanga. Umuntu wanywe itabi igihe kirekire, ugize amahirwe ntiyangirike hakiri kare, itabi riragenda rikangiza imitsi ku buryo bugaragara cyane, kuko itabi riragenda rigahita rigabanya uko amaraso yagombye kugenda yinjira hehe, mu bugabo bw'umugabo nyine. Hanyuma bigatera causes za impotence sexuelle, erectile dysfunction. Ubushakashatsi bwakozwe muri 1991, bakoraga ubushakashatsi ku bagabo, baje gusanga umugabo wanyweye amatabi 20 mu gihe cy'imyaka 5 yari afite amahirwe cyangwa se ibyago bihwanye na 15, inshuro 15 zo kugira ngo ya mitsi yibloke, ugereranyije n'abatanywa itabi. Urumva, ibyago bye byikubye inshuro 15 ugereranyije n'umugabo utanywa itabi. Hanyuma barongera barareba umugabo nanone wanyweye amatabi 20 mu gihe cy'imyaka 20, ngo bakubye inshuro 4 igihe wa wundi yanyweye imyaka 5. Iyo yanyweye imyaka 20, basanga 72%. Ahubwo ugereranyije abanyweye n'abataranyweye, uwanyweye ayo matabi icyo gihe kingana gutyo, ibyago bye byikuba 72%. Bisobanuke ko iki kibazo kitaba ari ikibazo gikomeye cyane, utararinywa agize amahirwe ntiyakaritangiye, uri kurinywa yakagize neza akarigabanya, akifashisha ubushobozi butandukanye. Ngizi rero za mpamvu psikolojike twavugaga, umugabo niba yifitiye depression kubera impamvu zitandukanye, yaba ari ku kazi, yaba ari probleme financier, cyangwa se ni ibintu byose biteza rwasera mu bitekerezo, ugasanga bibyaye iki kibazo, umugore nawe biramwafekte, ntabwo umugore bimusiga, umugabo arihebye n'umugore arihebye, bibagirira nabi bombi. Bishobora gutuma umugabo yabuze akazi, bishobora se kuba ari rwasera rimwe muri mariage,
impamvu ntizibura. Iyo rero batazi uburyo basolvinga ibibazo bafitanye, icyo kibazo kigomba gutangira. Twari tunavuga imari cyangwa se umutungo ugasanga wabaye ikibazo. Hanyuma depresiyo rero ubwayo niba byose byirunze hamwe, stress ikaba ari ya yindi ihora itagira hirya, ugasanga iteje iki kibazo. Neurologique kugira ngo tubyumve, neurologique twavugaga iyo umuntu akoze mu mazi, iyo umuntu niyo warigata ukarigata undi gasa umunyu undi gasa isukari, hari imitsi kabuhariwe ijyana izo information mu bwonko. Urareba nk'umutsi ujyana information mu bwonko uturutse mu jisho, ibiturutse mu kanwa, niba iba ukozwe ukavuga utagasimba kikubise mu muhogo, hari information itigenda ikikubita mu rutirigongo igahita ibijyana mu bwonko kubisobanura. Mu gifu nuko, ariko rero noneho no ku bugabo urabona ko no ku mugore ari uko. Iyo mitsi rero iraza ikagera ahangaha mu rutirigongo, cyane cyane mu rutirigongo hasi. Niba rero umuntu afite ikibazo kino myakura, ari ishinzwe gukontrola cyangwa se gucunga ubugabo bw'umugabo, ikibazo kizaba cyafutse. Nizo mpamvu turi kureba impamvu tugomba kuzumva. Niba umugabo yaragiye kubagwa akabagwa kuri ya mitsi, iyo mu rutirigongo twavugaga, izi ikagera ku bugabo cyangwa se akikubita hasi akavunika urutirigongo aho ya mitsi ituruka, ya mitsi y'imyakura igomba gutanga ubutumwa. Ubutumwa buraza mbese uti nkoze ku mugore, ubundi ni automatic, uri kumwe n'umugore umwishimiye, ubugabo bwagombye guhita buzamuka. Niba rero ya mitsi itabasha gutanga izo information, ubwo ikibazo cyavutse. Wenda umugabo yaragize impanuka ni ntawe uziteganya, n'ibyago bibera kuri muntu uwo ari we wese. Dore ahangaha iyi ni ifoto nziza ibyerekana urutirigongo nguru uko rumanuka, ya myakura igenda ijya ku zindi ngingo, ngiyi iyo myakura. Ariko kubw'umwihariko noneho imyakura iza hahandi ku bice by'imyibarukiro hasi, urabona hano hari uruhago, hari impyiko, hari hano bakarutwereka neza. Iyo myakura rero iraza ikinjira hano mu rutirigongo haheruka, mu rutirigongo donc aho rurangirira. Aha rero wikubise hasi hakameneka, ubwo biba byacitse kuko ino mitsi yangiritse. Ubwo hari n'igihe bigenda bikakusina, n'igihe akenshi bikunze no guteza n'ikibazo cyo kwihagarika. Icyo ni ikintu no kwituma, kubera ko ino myakura igomba gukora neza kugira ngo iyo mirimo ikorwe neza. Dore n'imitsi bari kwitwereka hano, urabona prostate ni ka kagingo kohereza imisemburo, ariko kakohereza n'amasohoro. Amasohoro agomba kwivanga n'andi masohoro avuye mu mabya bigasohokera icyarimwe. Iyi myakura rero yamaze kwangirika, urumva ko ari ikibazo kiba gikomeye. Iyi foto nziza irabigaragaza neza ko ya myakura itanagarukira kuri prostate, ahubwo iramanuka ikaza no mu mabya. Urabona ko ya myakura iza igakurikirana ikaza kimwe n'imitsi izanye amaraso, bikinjira byombi biri kumwe mu bugabo bw'umugabo, bigakorera hamwe. Izindi mpamvu rero twavugaga ni imiti. Abantu banywa imiti uko biboneye, bakanywa imiti nk'aho bari kurya ibiryo, aho ni ikibazo cyane gikomeye, dukwiriye kwitonda. Byakabaye byiza umuntu atarabasha kugera kuri ino etapu, imiti yakagombye kunyobwa kuri indikasiyo, ku mpamvu zemewe, zatanzwe, zizwi, nta kuyinywa nta mpamvu, ugahabwa inama kandi ukazikurikiza. Rero cause hormonal, imisemburo twavugaga yuko dukubanga imisemburo ifite ikibazo. Imisemburo hari ya yindi iri kuri diabetes twavugaga, ariko ibyo yari ifite ikibazo. Ese ntimujye mwumva ko hari nk'icyo bita castration turayita ngo iki mu Kinyarwanda ni ugushahura. Abagabo bashahuwe bakabakata amabya, ubwo biba birangiye. Kubera iki? Nta misemburo ashobora kugira. Ntabwo rero ashobora no kugira erection, ntashobora kugira ubugabo, ntibushobora kuzamuka. Urabona iri ni ibya ryiza rigaragara rwose, batwereka ubusanzwe imisemburo iturukamo, amaraso akayitwara, amasohora akazasohokamo gutya, akazamuka muri uno muheha wabigenewe, akazazamuka imuheha ugaca inyuma, ukazaza ukinjirira amaha. Aha rero hahurira n'ibyo bita prostate,
n'izindi grand bita seminal seminal gland hanyuma amasohora agasohokera icyarimwe. Iyo rero imisemburo itari gukora ikibazo kiba cyavutse cause vasculaire, cause vasculaire imitsi, urabona ino mitsi myinshi rwose isobekeranye mu mutima haturuka aorta abdominal cyangwa se umutsi nyine munini umanuka wagera aha ngaha umwuka ukajya ku ruhande rw'iburyo undi ukajya ku bumoso. Rero muri ayo mashami haragomba kuza agahita ajya ku bugabo bw'umugabo. Iyi mitsi rero yangiritse, iyi mitsi yangiritse waba ari kubera impamvu za diyabete, kubera impamvu za hypertension arterielle, kubera n'ubundi burwayi butandukanye bw'imitsi butandukanye, ubu ikibazo kizaba cyavutse. Voilà. So hari igihe rero imitsi igira gutya igatangira ikajya ilikinga cyangwa amaraso aho kugira ngo agende agira aho ajya akisubirirayo cyangwa se ntabashe kugenda ngo yuzure aho agomba kuzu. Ibyo rero bikazatera impotence sexuelle, uburemba. Impamvu ndumva tuzumvise turasobanukiwe impamvu vasikirere bari kuzitwereka, urabona ko imitsi ari myinshi myinshi cyane rwose, imitsi igenda iza igomba kuzura kugira ngo umugabo agire ubushyuhe hanyuma igikoresho cye gihaguruke akora akazi uko bikwiriye. Hanyuma ikintu dukwiriye kuzirikana, aterosclerose igihe indwara zangije ino mitsi twari turi kureba cyane cyane ingaruka zo z'imirire, ibiryo turya bifite imbaraga zikomeye cyane mu mibereho yacu. Urya neza ubaho ubuzima bwiza, warya nabi bikagira ingaruka mbi. Ibinyamavuta by'indengakamere bigiye kuzengereza isi, ntabwo ari n'isi yose, ibi ni ibintu mushobora gukora ubushakashatsi mukabibona. Rero igihe amavuta yagiye akaziba iyo miheha, ikibazo kiba cyavutse cyangwa se umuntu akaba yagize ibyo bita coronary artery disease nka stroke. Murabizi stroke, hari stroke yo ku bwoko hakaba na stroke yo ku mutima, ariyo twita heart attack. Heart attack rero nta kindi iterwa n'ibi bintu bya aterosclerose twari turiho tuvuga. Izo aterosclerose rero ushobora kugenda nazo zikajya kuki ku bugabo bw'umugabo. Rero areba ibi bintu ni ibintu dukwiriye gufataniriza hamwe tukabiganiraho, tukabyumva, tukafatanya kubyumva. Nta mpamvu yo guhisha ubumenyi, niba ufite utange, twaherewe ubuntu, reka dutangire ubuntu. Bavandimwe rero, niba ufite ubundi bumenyi ushaka kongeraho, you are welcome rwose. Iyi ni email dushobora gukoresha mu kongeraho ubumenyi. Hanyuma niba hari ibibazo mushaka kubaza, karibu karibu. Umugambi mukuru ni uwo kwigishanya, tugafatanya kumenya ubumenyi, nta kubwihererana. Murakoze cyane.